bihinduye indi isura. Ikaze inshuti zacu, inshuti mukurikiye bino biganiro byacu byo kwica bugufi mission. Mbahaye ikaze rero muri uyu mwanya. Mwumvise ko dutangiye rero tutangara cyane kuko byongeye guhindura isura, kandi kuko byongeye guhindura isura mu buryo nanone budasanzwe, ariko nanone busabwa ko abantu bagomba kubwitondera. Tuje rero kugira ngo tubazanire amakuru. Ni byiza rero ugeze kuri Ca Bugufi Mission Cyanama utangiye ikiganiro cyacu kuva gitangiye kugeza gisoje. Tuje rero kubagezaho itangazo ryasohotse rya RGB yatangaje mu rwego rw'imiryango ishingiye ku myemerere cyangwa se iby'amadini, uburyo bagiye gusaba ibyangombwa bakoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga. Icyo ni icyambere turaza kuganiraho. Hanyuma turaza kuganira ngo mbese ubwo buryo bw'ikoranabuhanga ni ibiki bisabwa ku miryango cyangwa se ni ibiki bisabwa ku madini yenda gutangira, bigenda gute, ni ibiki bari gusaba. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, ese ibaruwa y'imikoranire dini, iyo baruwa iboneka ite, iboneka hehe? Icyo nicyo nacyo turaza kukirebaho. Hanyuma ikindi turaza kureba andi mabwiriza mashyashya yasohotse nayo ajyanye n'abavuga butumwa ndetse no gutumira umuvuga butumwa waturutse mu mahanga cyangwa se mu kindi gihugu. Ibyo rero tugiye kugenda tubiganiraho, ariko nanone nkusaba ngo nyaboneka niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel ya Ca Bugufi Mission Cyanama, ni byiza ko ukora ahanditse subscribe wango hepfo, hanyuma ugakora share, ugakora na comment na like, hanyuma ukajya ubana natwe kugira ngo ujye ubona amakuru atambuka cyane cyane kuri urubuga rwacu. Ikindi kandi tugusaba ngo ni byiza ko ugeze kuri channel udakwiye gutambuka gutya gusa ngo ugende utakoze nyine subscribe, cyangwa se ngo uri umuntu mwiza ngo ugende gutyo kubonye kose byaba bigaragara yuko udakundana, kandi mu by'ukuri tukubonamo ubunyangamugayo, tukubonamo ubupfura, tukubonamo ubukristo. Kandi mazi ko twababwiye kugura Ca Bugufi Mission tuzajya tubagezaho amakuru ajyanye n'amadini n'amatorero, ijambo ry'Imana ndetse n'amasengesho ya deliverance. Reka rero dukomeze kubaha ikaze. Ikindi kandi none tubabwira ngo mu gukora share na comment, ni byiza ko muri comment rwose tubasabe mwirinde kujya mutukana, kuko ntabwo mu burere bwacu n'indangagaciro zacu za Kinyarwanda cyangwa se mu ndangagaciro za kimuntu, ntabwo burya bibereye yuko umuntu atukana, ahubwo umuntu akwiye gutanga igitekerezo cye mu muco, mu myifatire myiza ndetse no mu ndangagaciro nziza ziranga umuntu muzima, hanyuma natwe tukagusubiza mu buryo bukwiriye. Cyangwa se wakumva ntacyo ushobora kwivuga ukigendera, ariko nanone si byiza gutukanira ahangaha kuri uru rubuga. Reka rero duhere kuri ingingo ya mbere ku bijyanye n'itangazo RGB yatangaje. Ni itangazo rigaragara ku rubuga rwa X rwa RGB. Iryo tangazo nirivuga ngo Kigali kuwa 30 Kamena 2025, urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB ku bufatanye na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Minaroke ndetse n'ikigo Irembo batangaje uburyo bushya bwo gufasha imiryango ishingiye ku myemerere kubahiriza ibisabwa amategeko binyuze mu ikoranabuhanga. Ubu buryo bw'ikoranabuhanga bujyanye na gahunda ya guverinoma y'u Rwanda yo gukomeza guteza imbere imiyoborere myiza ndetse no guteza imbere imitangire ya serivisi binyuze mu buryo bw'ikoranabuhanga. Binyuze ku rubuga Irembo Gov, imiryango ishingiye ku myemerere ishobora kohereza inyandiko zisabwa no gukurikirana aho dosiye zabo zisaba zigeze, kandi bakabikorera aho baherereye aho ariho hose. Serivisi nshya ziboneka kuri urubuga rw'Irembo, ni kuvuga ngo ni https uturongo tubiri utambitse new@irembo.gov.rw zemerera imiryango ishingiye ku myemerere gusaba icyangombwa cy'imikoranire no gushinga amashami. Ibi bikaba bigamije kunoza imikorere no gukorera mu mucyo mu gihe cyo gusaba ibyangombwa no kwemeza ubusabe bwabyo.
inyandiko zose zizatangwa zizajya zisuzumwa n'umujyi wa Kigali cyangwa ubuyobozi bw'akarere bireba, hagamijwe kureba ko ibyo basabye bihuje n'icyerekezo cy'iterambere ry'igihugu. Iri koranabuhanga rizongera ubushobozi bwa RGB mu gutanga ubufasha mu gihe no kwakira ibitekerezo ndetse no kubika amakuru mashya ajyanye n'imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere. RGB n'Irembo bazatanga ubufasha n'inama byangombwa kugira ngo ikoreshwa ry'iyi serivisi ribe ryiza kandi rinogere buri wese. Ku bindi bisobanuro mwahamagara cyangwa mukandikira Bwana Mfitimana Venuste, umukozi ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho muri RGB. Hanyuma telefone yiwe ni 0786050817. Email ni mfitimana@rgb.rw. Mushobora no kohereza ubutumwa kuri communications@irembo.com. Iri rero niryo tangazo ryamaze gusohoka, kandi abakurikiye bino biganiro byacu muri kuribona ko riri no ririmo rigaragara no kuri video muri kuribona ku rubuga rwacu yuko iryo tangazo rihari, kandi ni tangazo mu by'ukuri rihari rifitiwe na kopi, ku buryo rero iri tangazo rireba imiryango ishingiye ku myemerere. Hanyuma rero turagira ngo turebe ibaruwa y'imikoranire. Iyo baruwa y'imikoranire iboneka ite, iva hehe, bigenda gute, biza gute kugira ngo haboneke ibaruwa y'imikoranire. Ni byiza yuko rero nkuko babigaragaje winjira ku rubuga Irembo, hanyuma wamara kwinjira ku rubuga Irembo, hanyuma ukahita ko ubona aho hantu handitse ibijyanye no kureba ibijyanye cyangwa se no gusaba ibaruwa y'imikoranire, cyangwa se ibijyanye no gushinga ishami, insengero n'imisigiti. Ibyo nabyo ushobora kubibona, ariko iki cyangombwa mu by'ukuri yugiyeho kukibona n'ubuntu. Wenda ushobora gusabwa amafaranga ya serivisi bitewe n'urimo ugukorera iyo gahunda, ariko mu by'ukuri mu gihe mufite iyo serivisi y'Irembo, kubibona cyangwa se kubona iyo baruwa ubisabye nta mafaranga bisabwa n'ubuntu. Hanyuma rero amakuru ya serivisi nkuko Irembo ribivuga, igiciro ntiyishyurwa, ariko igihe dosiye imara iri gutunganywa mu minsi y'akazi imara iminsi 90, no kuvuga ngo iminsi 90 n'amezi 3. Hanyuma rero bigatangwa na Minaloc. Ibaruwa rero y'ubufatanye itangwa n'akarere cyangwa se umujyi wa Kigali ku miryango y'imyemerere. Ahangaha ubwo nuvuga ngo twamaze kwinjira ku rubuga Irembo kugira ngo ubashe kumenya neza ibijyanye n'ibiri muri uru rubuga rw'Irembo, ibyo uri gusabwa mu gihe uri gushaka ya baruwa y'imikoranire. Ndagira ngo ubanze ugendere ku bijyanye n'ibaruwa y'imikoranire, hanyuma turaza kugenda ku ngingo ku yindi tureba no gutangiza amashami hirya no hino uko bigenda. Ndagira ngo rero wegere hafi, ufata agatebe tugendane ubashe kubyumva neza, kugira ngo bapastoro bene data mwe kujya mukora ibintu rimwe na rimwe mutabanje kubikurikirana, ugasanga rimwe na rimwe bivitsemo ibindi bibazo. Kandi rero nanone ntabwo ari byiza yuko mwakora ibintu mu by'ukuri bitajyanye n'umurongo, kubera yuko uyu murimo murimo mukora ni umurimo w'intama z'Imana, ni umurimo Nyagasani azabahembera. Reka rero turebe ku ibaruwa y'ubufatanye itangwa n'akarere cyangwa se umujyi wa Kigali ku miryango ishingiye ku myemerere. Nkuko nabibabwiye rero, iyi baruwa ubusanzwe nta mafaranga yishyurwa, ikindi kandi dosiye imara iminsi 90. Iyi serivisi igenewe imiryango ishaka gusaba ku mugaragaro ibaruwa y'ubufatanye itangwa n'akarere cyangwa umujyi wa Kigali.
ibaruwa y'ubufatanye rero ni icyemezo cyemewe cyerekana ko ubuyobozi bw'akarere cyangwa umujyi wa Kigali byemeye gukorana n'uwo muryango mu bikorwa wateguye gukorera muri ako karere cyangwa se umujyi wa Kigali. Bishatse kuvuga ko hari ibintu mushobora gukora bita action plan cyangwa se ibikorwa mucaga kuzakora, mugomba kubanza kubyereka akarere kakabisuzuma, kamara kubisuzuma hanyuma nyine bakaba babanza bahita ko baguha iyi baruwa. Ariko turacyari kuvuga mu ncamake, hanyuma tuzaza kureba ibisabwa. Ibi rero birakenewe cyane mu miryango itangiza ibikorwa bishya cyangwa ishaka kugira icyicaro mu gihugu, kuko bigaragaza ubufatanye n'ubwumvikane hagati y'inzego z'ibanze. Gusaba iyi baruwa kenshi ni intambwe ya ngombwa kugira ngo umuryango uhabwe uburenganzira cyangwa ukomeze mu zindi nzego z'ubuyobozi. Iyi serivisi ituma habaho gukorera mu mucyo, guteza imbere ubufatanye bw'imbere mu gihugu no korohereza imikoranire hagati y'imiryango n'ubuyobozi. Ibikenewe rero kugira ngo noneho ni ibintu bigira kuri 7 kugira ngo iyi baruwa isaba ubufatanye ubashe kwibona. Icyambere, iyi baruwa isaba ubufatanye ni ukuvuga ngo mwamaze kuyandikamo bisaba. Hanyuma icya kabiri ni kopi y'amategeko shingiro y'umuryango uriho umukono wa noteri. Ni ukuvuga ngo amategeko shingiro ni ubuzima gatozi. Hanyuma ugomba kuba ubifite kandi agomba kuba afite umukono wa noteri. Ni ukuvuga ngo ni ugushaka noteri wigenga cyangwa se mukajya kwa noteri, murabafite hirya ku mirenge. Bari abantu bitwa ba etat civile, burya banakora n'umurimo wa notariya. Ubwo rero nawe mushobora kumwegera akabakorera notification cyangwa se akabanotifia aya mategeko shingiro y'umuryango muba mwarakoze. Icya gatatu ni kopi y'amahame y'ukwemera k'umuryango uriho umukono wa noteri. Amahame akeshi tubyita ko ari doctrine cyangwa se discipline cyangwa se imikorere yanyu mugenderaho cyangwa se ibyo mwemera, ibyo mushingiraho ku murimo wanyu cyangwa se ku itorero ryanyu. Icya kane ni gahunda y'ibikorwa ihuye n'imigambi y'iterambere y'akarere cyangwa se umujyi wa Kigali. Ni ukuvuga ngo niba hari ibyo ibikorwa action plan, iyo migambi yanyu mufite mwarayikoze, mwarayitondekanyije, muvuga muti bihuye n'iby'akarere gafite, natwe tuzafasha akarere gukora ibingibi, niyo gahunda yacu twateganyije. Ivyo navyo barabikeneye. Hanyuma hari ikindi gishobora kongerwaho. Ibishobora kongerwaho bitewe n'imiterere. Icyambere gishobora kongerwaho bitewe n'imiterere, icyemezo kigaragaza ko inyubako y'urusengero yujuje ibisabwa mu myubakire. Nibuka ko dukora bino biganiro kenshi ari nabagiye batutuka bakatubwira nabi bakatwumva nabi. Twabagaraga yuko itorero ryose rigomba kuba rifite icyemezo kigaragaza inyubako yacyo. Iki kigaragazwa na Rwanda Housing. Ni ukuvuga ngo rero ni ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire, nicyo kigaragaza gitanga uru ruhushya. Ni ukuvuga ngo rero mwebwe musanzwe mufite insengero mugomba kugaragaza iki cyangombwa kigaragaza imiturire myubakire. Icya kabiri ni inyandiko yerekana imikono y'abashyigikiye umuryango. Iyo mikono igomba kuba iri muri software ya Excel. Ni ukuvuga ngo abamenyereye computer cyangwa se imashini, hari Microsoft ya Word akaba na Microsoft Excel. Ni byiza rero ko iyo nyandiko yerekana imikono y'abashyigikiye umuryango igomba kuba iri muri Excel. Urutonde rwabo rw'abanyiri imikono rugomba kuri rukoze muri Microsoft ya Excel. Hanyuma icya gatatu, inyandiko yerekana imikono y'abashyigikiye umuryango
ariko iri muri PDF. PDF ni uburyo iyo nyandiko cyangwa se iyo baruwa cyangwa nako iyo nyandiko ibikoze mu buryo budashobora gukosorwa cyangwa se kweditingwa. No kuvuga ngo kweditingwa no gusubirwamo, idashobora gukosorwa cyangwa isubirwemo. Ni kuvuga ngo bibe bigaragaza yuko biri mu mwimerere. Ni inyandiko yerekana imikono y'abashyigikiye umuryango iri muri PDF, urutonde rw'aba nyiri imikono ruri muri PDF. Ubwo rero ntekereza yuko ahangaha abantu bamaze kubyumva ko ibingibi uko ari birindwi ari byo bisabwa. Ibikenewe namaze kubabwira cyambere ni ibaruwa isaba ubufatanye. Icya kabiri ni kopi y'amategeko shingiro y'umuryango uriho mukono wa noteri. Icya gatatu ni kopi y'amahame y'ukwemera k'umuryango iriho n'umukono wa noteri. Icya kane ni gahunda y'ibikorwa ihuye n'imigambi y'iterambere y'akarere cyangwa se umujyi wa Kigali, bitewe niba ukora mu mujyi wa Kigali ugomba kozesha mu mujyi wa Kigali, niba ukora mu karere ubwo zibikora mu karere. Ibishobora kongerwa nanone nababwiye bitewe n'imiterere. Ni icyemezo kigaragaza ko inyubako y'urusengero yujuje ibisabwa mu myubakire. Icya kabiri ni inyandiko yerekana imikono y'abashyigikiye umuryango iri muri Excel, Microsoft ya Excel n'urutonde rwa ba nyiri imikono. Icya gatatu ni inyandiko yerekana imikono y'abashyigikiye umuryango iri muri PDF, urutonde rwa ba nyiri imikono. Hanyuma reka twinjire ku kandi kagingo twarimo tubabwira ku bijyanye no gushinga ishami, insengero, imisigiti. Ishami ni ukuvuga ngo yo itorero ryamaze kubaho rigomba kwaguka rikagira amashami. Rishobora kuba ritangira i Kigali, rikagira amashami mu ntara zitandukanye, rikagira amashami mu turere dutandukanye. Hanyuma rero reka turebe ibijyanye n'amashami. Ubusanzwe naho gusaba icyangombwa giprocess kimara iminsi gipendinga mu gihe kingana n'iminsi 90. Iyi dosiye nimara iri gupendinga iminsi 90 cyangwa se iri kwigwaho iminsi 90 y'akazi. Ni ukuvuga ngo iminsi 90 y'akazi urakuramo ya minsi itari y'akazi, amakonje na za weekend urabikuramo. Hanyuma wari iminsi 30 ya buri mu kwezi ubari iminsi 90. Ubwo ni ukuvuga ngo na amezi 3 arengaho n'indi minsi ushizemo n'iminsi yakonje. Ariko ni ukuvuga ngo urabara nyine ukuremo kuwa gatandatu no ku cyumweru na za konji, hanyuma ubikuremo none ubari iminsi 30. Hanyuma iyi minsi 30 rero uburamara iminsi 90 usaba utegereje ko dosiye yawe yemerwa cyangwa se ikurikiranwa. Hanyuma igiciro n'ubuntu. Ubwo turi kuvuga mu bijyanye n'irembo icyo bisaba. Hanyuma iki cyangombwa kiba cyatanzwe na Minaloc. Hanyuma rero iyi service noneho nayo reka nkubwire abigenewe. Iyi service igenewe imiryango ishingiye ku iyobokamana, FBOS, ishaka gushinga ishami no kubona icyemezo cyemewe cyitangizwa ry'ishami. Ishami risobanura ahantu hatandukanye n'icyicaro gikuru, aho umuryango wemewe nk'urusengero cyangwa umusigiti ukorera ibikorwa byawo by'iyobokamana n'iby'imiyoborere hatandukanye n'icyicaro gikuru. Ubwo no kuvuga ngo ndimo mbabwira bimwe bitandukanye no kuvuga ngo ni ku cyicaro gikuru. Ni kuvuga ngo ni hande mwashyize hirya no hino mu gihugu cyangwa se mu turere dutandukanye mwashyira ishami, mwashyira amaparuwasi. Kugira ngo rero bemererwe, abasaba bagomba kuba bujuje ibisabwa n'amategeko agenga amadini n'amatorero nk'uko biteganywa mu itegeko nomero 72 agakoni kaberamye 2018 ryo kuwa 31 z'ukwa 8 2018 n'amabwiriza ajyanye naryo. Icyemezo gitangwa ry'itangizwa ry'ishami ni ikimenyetso cyemewe n'inzego za leta y'u Rwanda cyemerera uwo muryango gukorera ku ishami ryavuzwe. Hanyuma imigereka isabwa rero icyambere kopi y'icyemezo cy'ubuzima gatozi cyemewe cyatanzwe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB. Icyo nicyo cyambere, ni kopi y'icyemezo cy'ubuzima gatozi cyemewe cyatanzwe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB. Icya kabiri, ibaruwa igaragaza ubufatanye kuri iri shami, igaragaza ubufatanye kuri iri shami yatanzwe n'akarere cyangwa umujyi wa Kigali. Ya baruwa imwe ndimo mbabwira kubakurikiye mbere
y'abaruwa y'ubufatanye. Icya gatatu, kopi iriho umukono wa noteri n'imyanzuro y'inama y'inzego nkuru y'ubuyobozi bw'umuryango yemeza ishingwa ry'ishami n'uhagarariye iryo shami. Ni ukuvuga ngo muribuka ku mabwiriza yasohotse ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka wa 2025, mwabonye yuko hariho ayo mabwiriza. Ni ukuvuga ngo iyi kopi iriho umukono wa noteri y'imyanzuro y'inama y'inzego nkuru y'ubuyobozi bw'umuryango yemeza ishingwa ry'ishami ry'uhagarariye n'uhagarariye iryo shami. Ni ukuvuga ngo hagomba kuba habaye inama zemeza ziti ibunaka mu karere ka runaka k'ibunaka hagiye gushingwa iri shami rizagenda gutya uzarihagarariye hano uyu nguyu hari ibaruwa yemera yuko agiye gukorana natwe kandi akazahagararira uyu muryango wacu ibunaka. Ibyo byose murabifite cyangwa se mwagiye mubimenya. Mushobora kugenda no ku mbuga nkoranyambaga mugashaka ayo mabwiriza. Icya kane, icyemezo cy'imisoro cy'umuryango cyatanzwe na Rwanda Revenue. Ni ukuvuga ngo RRA kigifite agaciro. Ni ukuvuga ngo ni icyemezo cy'imisoro cy'umuryango cyatanzwe na Rwanda Revenue Authority kigifite agaciro. Ni ukuvuga ngo ntabwo kiba cyararangije agaciro. Ugomba kukireba ukagishaka ukakibona hakiri kare kitarengeje igihe cyangwa se kitatakaje manda. Reka tubivuge gutyo mu mvugo imenyerewe n'abantu benshi. Icya gatanu, icyemezo cy'uko imisanzu y'ubwiteganyirize yishyuwe cyatanzwe na RCSB. Ni ukuvuga ngo ni ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize RCSB. Icya gatandatu, imiterere y'imiyoborere y'ishami igomba nayo kugaragara. Ese iri shami rizakora gute, rizaba riyoboye gute, rifite inzego zimeze gute, zubatse gute, uhereye hejuru kugera hasi. Ibyo byose ugomba kuba nabyo mubigaragaza. Icya karindwi, umwirondoro uhagarariye ishami. Ni ukuvuga ngo ni CV kurukurumu vitae yasinwe. Ni ukuvuga ngo ni umwirondoro uhagarariye ishami. Uwo mu uhagarariye ishami umwirondoro wiwe. Icya munani, icyemezo cy'uko atigeze akatirwa cyangwa se icyemezo cy'uko atigeze akatirwa n'inkiko cy'uhagarariye ishami. Ni ukuvuga ngo uwo muntu uhagarariye ishami aba agomba kuba agaragaza icyemezo cy'uko atigeze akatirwa n'inkiko. Ni ukuvuga ngo niba arakatiwe kuva ku mezi 6 kuzamuka, uwo nguwo rwose ntabwo akumba kuhagararira ishami. Wa mupasiteri we ni warigeze ukatirwa n'inkiko ukaba tarakurwaho ubusembwa, ukaba yakatiwe kuva ku mezi 6 kuzamuka utarahabwa hanagurwa busembwa, ubwo n'ubundi uracyafite ikibazo, ntushobora guhagararira iryo shami. Icya cyenda, ibaruwa yemejwe n'umwanditsi ugaragaza ukwemera inshingano. Ibaruwa yemejwe n'umwanditsi igaragaza ukwemera inshingano. Ni ukuvuga ngo we pastor ugiye guhagarara rya shami ugomba kubugaragara hari ibaruwa yemejwe n'umwanditsi igaragaza ko wemeye za nshingano. Ni ibaruwa igutuma ikubwira ngo genda ryo kuduhagararira hariya. Icya 10, ibaruwa isaba gushinga ishami yandikiwe ubuyobozi bw'akarere cyangwa umujyi wa Kigali, ifite kopi igenewe Rwanda Government Board. Ni ukuvuga ngo RGB, yanditswe n'umuhagarariye itorero nyiraryo cyangwa se nyiritorero. Ni ibaruwa isaba gushinga ishami yandikiwe ubuyobozi bw'akarere cyangwa se umujyi wa Kigali, ikagenerwa kopi nyine na Rwanda Revenue. Iyi baruwa nyine iba yaranditswe n'uhagarariye iryo torero na nyiritorero. Indi migeze ishobora gusabwa rero, kopi yemejwe y'impamyabumenyi. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi bireba mu pastor. Noneho ni kopi yemejwe y'impamyabumenyi mu by'iyobokamana yatanzwe n'ikigo cy'amashuri makuru cyangwa kaminuza yemewe y'uhagarariye ishami. Ni ibaruwa ni nako ni kopi yemejwe y'impamyabumenyi mu by'iyobokamana yatanzwe n'ikigo cy'amashuri makuru cyangwa kaminuza yemewe
iyo uhagarariye iryo shami. Ni kaminuza yemewe. Iyo itemewe cyangwa se wabikuye hanze, ari kaminuza wigiye hanze, birashoboka, ugomba kuba ufite equivalence. Icya kabiri ni impamyabumenyi iyo ariyo yose hamwe n'icyemezo cyerekana ko warangije nibura amasaha 1200 y'amasomo y'Iyobokamana yatanzwe n'ikigo cy'amashuri n'ikigo cy'amashuri makuru cyangwa se kaminuza yemewe. Ni ukuvuga ngo ni post graduate y'amezi 6 yuko nyine wize ibijyanye na teologiya. Niba ufite kaminuza yindi itari ijyanye n'Iyobokamana cyangwa se teology. Icya gatatu ni kopi ya passport, urupapuro rwa visa. Kopi ya passport, urupapuro rwa visa. Niba ari umuntu wenda uturuka muri ikindi gihugu, abagomba kuba afite passport na visa iri yemeza yuko akora umurimo w'ivugabutumwa mu Rwanda. Ngibyo rero ibyo usabwa n'urubuga Irembo. Ariko nanone urubuga Irembo ntabwo ari rwo rubigusaba, kubera yuko ni ibisabwa na leta, ni amabwiriza asabwa na leta kugira ngo ube ubyujuje, kugira ngo ubashe kuba washinga ishami cyangwa se kuba watangiza umuryango runaka kugira ngo bibe byemewe. Ntekereza ko rero muri uyu mwanya turiho tuganira namwe ku bijyanye n'ibi ngibi. Nababwiye yuko tuza no kubabwira ku bijyanye n'abavugabutumwa bagomba gukora. Ese umuntu ugomba kubutsa hanze aje gushinga itorero mu Rwanda agomba kuba ameze ati? Ndagira ngo rero nkubwire yuko mu by'ukuri muri kino kiganiro, bitewe n'amasaha dufite, tutari buze gukomeza kubiganiraho, ahubwo kubazakurikirana ikiganiro gikurikiyeho ntabwo tuzabaha ibindi biganiro twamara kubageza ikindi kiganiro gikurikiyeho, kugira ngo mubashe nanone kugira ngo bapasiteri, bashumba, bakozi b'Imana, bene data, umenye niba uzajya gutumira umuvugabutumwa uturutse mu kindi gihugu, byagomba kuba yujuje ni ibihe, ese bizite, ese n'aya mategeko agenga bikorwa bite, bigenda gute, kugira ngo nabyo wicare ubizi cyangwa se mubizi bene data, kugira ngo umurimo w'Imana urusheho kugenda neza. Ariko icyo nababwira ko umurimo w'Imana wubakiye kuri Kristo. Kristo niwe muzima kandi aracyariho, niwe nyiri umurimo, niwe uhagarariye. Byanga bikunda uyu murimo arawukomeje kandi awubereye maso. Muhumure bene data, Kristo ari ku ngoma, Kristo yaratsinze, Kristo ariho, Kristo arashoboye kandi afite byose mu biganza byiwe. Umurimo ni wa Kristo, umurimo ni w'Imana. Reka rero mbashimire cyane inshuti zacu, mwari kumwe natwe. Ni Pastor Christophe wabakurikiza, mwari muri kumwe muri uyu mwanya. Reka mbabwire ngo mugire impagarike n'ubugingo, uhora habarane namwe, abashyigikire, abiteho, kandi data wa twese, Imana ishobora byose, abakomeze nubwo muri mu bibazo bitoroshye, ariko nzi neza yuko uhora ari ku ngoma kandi yiteguye kubagira neza no kubashoboza byose, kuko Pawulo yavuze ngo shobozwa na Kristo umuimbaraga. Reka Kristo rero ari ubashoboza abayimbaraga. Nakagaruka ndi wabishatse. Bye bye.